Yesu maze yakiye umukunzi we amubwiye ati mwa rwose wumve ku mbuto y'iwacu ariko amashyimwe yashyizeho abantu nanjye nkwakira utakira wumve umusobe mwongere uriya umuntu w'umuhaye uramuhaye barakoze mufasha kwegura yego komeza kuzamura neza hirya buhoro buhoro ara yabikoze neza cyane rabona noneho mwongere kugere hano kwa kumwe mwarimu ariko mutarashaka mu kwa mutse wese